y'Imana ijya kugutokorera abanzi ikagutokoza ikagutera ku karubanda amazi ukabyiringira abakubonye bose bakaguha urw'amenyo ariko Imana yigutabaye bose bagufasha gushima bakajya bakoma amashyi bati twaragusengeye warakoze Imana y'Imana ijya kugutokora irabanza ikagutokoza ibibazo bikiyongera iwawe ukamenywa n'umuhisi n'umugenzi hari ubwo ufite akazi bakakwirukana waba ufite ababyeyi ukaba imfubyi waba uri umucuruzi nabyo bigahomba ubwo ukaba ubaye ikiro ry'imigani ariko abana b'Imana bagendana ibanga no mu manga bajyana na Yesu kuko Imana ntiyababaza umuntu yaremye n'ukuri izamugirira ibambe ungana Imana udasiba udasiba uhora uyisenga ya munyi Yesu ayohereza mu kidendezi kisiro wabu maze ya munyi nayo irogira humuka uko abana b'Imana bagenda nibanga ungana Imana udasiba udasiba uhora uyisenga Yeah.
bana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana abana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana Abana b'Imana ni beza bambaye ubwiza bw'Imana.